Chirini na bizi na chino wanzama ngo nyange na chozo ndarari wawe. Ndabi kwemereye. Nimbizi kutabyanga rego ubushaka kwanza kunzengutse hirya hino. Mbangira ngo nyine ngumve bikuva merega ndagukunda Chirini. Ntago wabyumva. Sim. Umunsi umwe nkuzanye ushatse kuba ngo ushaka kuba umugore wanjye. Eh naso nubu ngubu iminsi tumaranye nibwo yibutse ko nitwe isimbi. Sinanje ngo nahuye cyanacyo. Ah amafaranga ubu ni we yabitse. Gira vuba. Jewe. Amafaranga yanjye. Oya. Bamufashe bamufunze. Yavuze ko amafaranga ngo ntayafite. Kumbe yabuzwa kumyesha ko bana mufashe. Oya je nayo. Amafaranga yewe yakuruwe. Baby, no es mezenes. Mezenes es la chiva de Shirin. Ya, caribu ni ne. Magui chushak. Ya, ni pizza ni ne kuma caribu na caribu ni. Ni Shirin. Si ya, si vas ni ne, gogo gora ni ne bugambele. Ya, cos. Ewa, no me muna shonje. Acuza ni agachis. Ya, ganza ni rangaga, chupsi, nif. Muchoma. Muchoma, vuze ngwiki? Ako Sheri, ndumva cyakuyagarika, mugire guhamagara Muchoma, sinakugize nyine, sinkubwiye icyo nshaka se. Reka njye kwihagarika nyine. Ngo ndaza ntabwo kumubwira, ntabwo ni ndashiri. Ntinde kabisa. Mbega umwana, mbega umwana. Ariko noneho uyu hariyaho kabisa agomba gushya uko byagenda kose we. Como fitting la llevé aquí,
uriya mwana ngomba kumwita uko byagenda kose ewana akateye neza muri iyo shaka ko ari umwana usigaye kwisi wenyine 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 kwaba abana uriya n'umwana mu bandi ako ni n'umubyeyi hariya rero hagomba gushya uko byagenda kose ahubwo naze bamuha icyo ashaka anywe arye ariko ubwo nanjye gahunda ni yayindi ni kubatwika agashya kabisa ariko ibintu ni uko byo ubundi nibyo ariko umusore nkanjye ariko nta kuntu aba atagomba kurya umwana nkoreya nari nashatse kwihagarika kuva kare ariko kubera urukumbuzi nari ngufite byari byanze nyine nari navuze uko ngenda mbona nashaka kukuva iruhande kizenga iki biri seriyese byanyaze maze nk'iminota itanu cyakwihagarika ariko kubera urukumbuzi nari ngufite cyakukureba nkumbura ngo cyakukuva mu maso so wampaye ibiki koko umucoma arimo aratinda kandi uri kumva nshagutaha kwishimana wese nawe uratahase kubera iki ufite ikihe kibazo nashyirese mu cyuma ari gutinda kandi umva nshaka gutaha amasaha yageze yo gutaha umva tegereza mu cyuma azana ibyo kurya tubirye gutanaga ari ikibazo warana ni wanjye ubu si so nkunda se nashyirese ko ndari wawe kubita urukundo rwubahwe ukuntu nawe se mbyemerera shiri nyine nabizi nta kintu wansaba ngo nyange nta kibazo ndari wawe ndabikwemereye nimbizi kutabyanga rego ubushaka kubanza kubinzengutse hirya hino mba ngira ngo nyine nkumve bikumva merega ndagukunda shiri ntago wabyumva shiri nta kibazo pe shiri nyine mfite akazi mu kanya nonda tegure nyine tire nyine ngo berekeze ngeze ku muhanda ugeze ku muhanda njya he cyo mu rugo none nyine si kwambwe kugiye kongera umugore gutaka kanya umbwiye ko ugiye guhura oya oya baby ntagaruka kugira umugore ni se kwanjye ngo ntago bishoboka oya pepe aka kanya twagiranye ibihe byiza none uyu muntu ataka kanya nibwo wumva yuko ugomba kumbwira ngo umirekeze nahe si kugwerekeza na makosa ntago bishoboka nta hantu ngomba kujya uraguma hano none n'icyo bivuze kubera ngomba kuba umugore wawe simbi umunsi umwe nkuzanye ushatse kuvuga ngo ushaka kuba umugore wanjye nasa n'ubu ngubu iminsi tumaranye nibwo yibutse ko nitwa isimbi vuga uvuye aha ntabwo mushaka aha ngaha kubera icyo utanshaka iminsi tumaranye nibwo ngira vuba ugende oya ntabwo bishoboka mvuze ngo iki ntabwo mushaka ese ubundi nibwo wibutse ko nitwa isimbi mvuze ntabwo bishoboka ntabwo nshobora kuva hano yavuze ngo ntabwo nahava mubure ntabwo nagenda rero bose ikibazo ufite ni iki bose rero mfite ikibazo ni ikibazo giteye ubwoba niba ari cyo kubura ko rwose utanyishyura ntabwo biri oya ntabwo itari ikibazo kare ikibazo tugirana cy'amafaranga ariko muhe n'ikindi kibazo kuri kashi zizu zanjye zo nawe urabizi reka niho tubona iki kibazo ntabwo ari amafaranga muzemeze amafaranga si ikibazo kuri njye ngambwiye ko none muhe n'ikibazo cyo noneho nimba turamugabo mbwira vuba nyine mfite umukobwa nzanye umukobwa yigize karashika uzanye hehe yari yaje kunsura umukobwa yagusuye none se gusura n'umukobwa ni ikibazo kada icyo si ikibazo aho ikibazo kaya ngo urigiye ngo urigiye ngo kugusura kada yigize karashika ngo nashaka gutaha nashaka kuhagura ntabwo ngo nashaka gutaha ariko uyu ntiwamuzanye n'uwamugani wamuzanye n'umwemera ko atagomba gutaha kada gusa ukundi ibyo kuba ibintu yabikora wanyu se warabizi ntiwacu babimenya gute kuko ahubwo njyewe none se wajya ngo ngire ngo uhindurire uve muri kakazi gatoya ngo ushake inzu nini urashaka ko ni ukungira inama nk'umuntu mukuru nk'iyo ariko ufite inzu y'ibyumba bitatu na saro mwayibamo oya ntabwo icyo ari cyo kibazo amafaranga urakuba oya ikibazo ntabwo ari amafaranga nawe ishyamba wayirongoreramo kada ikibazo sinshaka kurongora icyo ufite ni iki urumva nyine ntabwo uriya mukobwa ntiwabana kandi arayibaho icyamba bajwe ni burayizi yanze gutaha mbigire nte rongora ndongore kareka kabosi umukobwa mbwira ikibazo ufite urase ku ntego urumva nyine njyewe nshaka kwigendera ubu nashaka kugira ngo ufate ibintu byanjye bike birasigara hariya niyo wabimbika cyangwa ukabona ahantu uyingurishiriza njyewe ukaba wanyohereza udufaranga wamufashije ariko umusigi wanjye
No, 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 no